Mbanje kubasuhuza, mbifuriza ikaze nanone muri Bright English Program. Mu isomo riheruka twize amagambo akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya K ndetse na L. Tureba uko asomwa ndetse n'icyo asobanuye mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Uyu munsi turiga amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya M ndetse na N. Turebe uko asomwa n'icyo asobanuye mu Kinyarwanda. Reka duhere ku magambo atangirwa n'inyuguti ya M. Muri aya magambo harimo ayerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo hazamo ijambo market. Market. Dusoma market. Market. Iri jambo rivuga isoko. Hari n'ijambo mosque. Mosque. Dusoma mosque. Mosque. Iri jambo rikavuga umusigiti. Hari n'ijambo mountain. Mountain. Dusoma mountain. Mountain. Ijambo rikavuga umusozi. Hari n'ijambo museum. Museum. Dusoma museum. Museum. Iri jambo rikavuga inzu ndangamurage. Hari n'ijambo motel. Motel. Dusoma motel. Motel. Iri jambo rikavuga icumbi ryo ku nzira. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo mother. Mother. Dusoma mother. Mother. Ijambo rikavuga mama. Hari n'ijambo mind. Mind. Dusoma mind. Mind. Iri jambo rikavuga imitekerereze cyangwa se ibitekerezo. Hari n'ijambo maid. Maid. Dusoma maid. Maid. Ijambo rikavuga umukozi wo mu rugo. Hari n'ijambo man. Man. Dusoma man. Man. Iri jambo rikavuga umugabo. Hari n'ijambo minister. Minister. Dusoma minister. Minister. Ijambo rikavuga minisitiri. Hari n'ijambo mad. Mad. Dusoma mad. Mad. Ijambo rikavuga umusazi cyangwa se nyine umuntu ufite ikibazo cyo mu mutwe. Hari kandi n'amagambo yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya dusangamo ijambo milk. Milk. Dusoma milk. Milk. Ijambo rivuga amata. Hari n'ijambo mango. Mango. Dusoma mango. Mango. Ijambo rikavuga umwembe. Hari n'ijambo meat. Meat. Dusoma meat. Meat. Ijambo rikavuga inyama. Hari n'ijambo maize. Maize. Dusoma maize. Maize. Ijambo rikavuga ikigori. Hari n'ijambo mushroom. Mushroom. Dusoma mushroom. Mushroom. Iri jambo rikavuga ibihumyo. Hari kandi n'amagambo yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya dusangamo ijambo musician. Musician. Dusoma musician. Musician. Iri jambo rikavuga umunyamuziki. Hari n'ijambo messenger. Messenger. Dusoma messenger. Messenger. Iri jambo rikavuga intumwa. Hari n'ijambo manager. Manager. Dusoma manager. Manager. Iri jambo rikavuga umuyobozi mu kazi. Hari n'ijambo miner. Miner. Dusoma miner. Miner, ijambo rikavuga umuntu ukora mu kirombe. Hari n'ijambo mechanic. Mechanic, dusoma mechanic. Mechanic, ijambo rikavuga umukanishi. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects and animals, aribyo kuvuga ibintu n'inyamaswa. Muri aya hazamo ijambo mouse. Mouse, dusoma mouse. Mouse, iri jambo rikavuga imbeba cyangwa iki gice cya mudasobwa cyifashishwa mu kuyikoresha. Hari n'ijambo message. Message, dusoma message. Message, ijambo rikavuga ubutumwa. Hari n'ijambo money. Money, dusoma money. Money, ijambo rikavuga amafaranga. Hari kandi n'ijambo mistake. Mistake, dusoma mistake. Mistake, ijambo rikavuga ikosa. Hari n'ijambo mindset. Mindset, dusoma mindset. Mindset, ijambo rikavuga imyumvire. Hari n'ijambo meeting. Meeting, dusoma meeting. Meeting, ijambo rikavuga inama. Hari n'ijambo machine. Machine, dusoma machine. Machine, ijambo muri rusange rivuga imashini, rikaba rikoreshwa mu bihe bitandukanye bitewe n'imashini uvuga ashaka kwerekana. Hari n'ijambo motorcycle. Motorcycle, dusoma motorcycle. Motorcycle, iri jambo rivuga moto. Hari n'ijambo mortgage. Mortgage, dusoma mortgage. Mortgage, iri jambo rivuga ingwate. Hari n'ijambo mat. Mat, dusoma mat. Mat, ijambo rikavuga itapi cyangwa se umusambi. Hari n'ijambo mirror. Mirror, dusoma mirror. Mirror, ijambo rikavuga indorerwamo. Hari n'ijambo moon. Moon, dusoma moon. Moon, ijambo rikavuga ukwezi. Hari n'ijambo mattress. Mattress, dusoma mattress. Mattress, ijambo rikavuga matera. Hari n'ijambo mad. Mad, dusoma mad. Mud, ijambo ryo rivuga icyondo. Hari kandi n'ijambo mark. Mark, dusoma mark. Mark, ijambo rivuga ikimenyetso cyangwa se amanota. Hari n'ijambo mask. Mask, dusoma mask. Mask, iri jambo rikavuga agapfukamunwa. Hari n'ijambo misery. Misery, dusoma misery. Misery, ijambo risobanuye agahinda kenshi cyangwa guhangayika gukabije. Hari n'ijambo mystery. Mystery, dusoma mystery. Mystery, iri jambo rikavuga amayobera. Reka noneho tujye ku magambo atangirwa n'inyuguti ya N. Muri aya magambo hazamo amagambo yerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya dusangamo ijambo nursery. Nursery, dusoma nursery. Nursery, iri jambo rikavuga irerero. Hari n'ijambo neighborhood. Neighborhood, dusoma neighborhood. Neighborhood, iri jambo rikavuga karitsiye aho abantu baturanye. Hari n'ijambo nation. Nation, dusoma nation. Nation, ijambo rikavuga igihugu. Hari n'ijambo night club. Night club, dusoma night club, night club, iri jambo rikavuga akabyiniro. Hari n'amagambo kandi yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya dusangamo ijambo nephew. Nephew, dusoma nephew, nephew, iri jambo rikavuga umwishywa, ariwe mwana w'umuvandimwe wawe ariko w'umuhungu. Hari n'ijambo rigendanye n'iri ngiri, ari ryo niece. Niece, dusoma niece, niece, iri jambo rikavuga umwisengeneza, ari we mwana w'umuvandimwe wawe ariko w'umukobwa. Hari n'ijambo neighbor. Neighbor, dusoma neighbor, neighbor, iri jambo rikavuga umuturanyi. Hari n'ijambo nomad. Nomad, dusoma nomad, nomad, ijambo rikavuga umuntu uhora yimuka, mbese udafite aho aba hahoraho. Hari kandi n'amagambo yerekeye foods and drinks, aribyo kuvuga ibiribwa n'ibinyobwa. Muri aya hazamo ijambo noodles. Noodles, dusoma noodles, noodles, ijambo rivuga amakaroni. Hari n'ijambo nuts. Nuts, dusoma nuts, nuts, iri jambo rivuga ubunyobwa. Hari kandi n'amagambo yerekeye professions, aribyo kuvuga imirimo. Muri aya dusangamo ijambo nurse. Nurse, dusoma nurse, nurse, iri jambo rikavuga umuforomo. Hari n'ijambo narrator. Narrator, dusoma narrator, narrator, ijambo rikavuga umusomyi w'inkuru. Hari n'ijambo navigator. Navigator, dusoma navigator, navigator, ijambo rikavuga umuntu utanga icyerekezo cyangwa se umuhanga mu bijyanye n'inzira. Hari n'ijambo novelist. Novelist, dusoma novelist, novelist, ijambo rikavuga umwanditsi w'ibitabo by'inkuru ndende. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects, aribyo kuvuga ibintu. Muri aya hazamo ijambo name. Name, dusoma name, name, iri jambo rikavuga izina. Hari n'ijambo news. News, dusoma news, news, iri jambo rikavuga amakuru. Hari n'ijambo new. New, dusoma new, new, iri jambo rikavuga igishyashya. Hari n'ijambo noise. Noise, dusoma noise, noise, iri jambo rivuga urusaku. Hari n'ijambo number. Number, dusoma number, number, iri jambo rikavuga umubare. Hari kandi n'ijambo nap. Nap, dusoma nap, nap, iri jambo rikavuga ibitotsi bito cyangwa se gusinzira by'akanya gato. Hari n'ijambo notebook. Notebook, dusoma notebook, notebook, iri jambo rikavuga ikayi. Hari n'ijambo nail. Nail, dusoma nail, nail, iri jambo rikavuga urwara cyangwa se umusumari. Hari n'ijambo needle. Needle, dusoma needle, needle, iri jambo rikavuga urushinge. Hari n'ijambo net. Net, dusoma net, net. Iri jambo rikavuga urushundura. Hari n'ijambo napkin. Napkin, dusoma napkin, napkin. Iri jambo rikavuga agatambaro k'isuku gakoreshwa ku meza. Ni nangaha dusoreje isomo ry'uyu munsi rya porogaramu yacu. Turebeye hamwe amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya M ndetse na N. Mu isomo ritaha tuzarebera hamwe amagambo atangirwa n'inyuguti ya O ndetse na P. Mbashimiye ko mwaje, naho ubutaha mu rindi somo.